Hari mu masaha ya saa 3:50 z'igitondo cyo kuri uyu wa kabiri nibwo umusore uzi ku izina rya Kaboko bivuga ko ngo yarasanzwe nta kazi agira kazwi yaje kugwa muri mpazi mu masaha 4:00 itarenze 5 yaramaze gushira mu mwuka. Bamwe mu baturage batandukanye ubwo twahageraga twaganiriye badutangarije ku bijyanye n'uru rupfu rwe. Irura iruhurura rero twebwe nta kintu dutwaye pe ariko urebye uriya muntu waguyemo yamanutse agiye koga kandi yarasanzwe yogera hano epfo tuvomera noneho si yari ananyweye ajya kogera hararwo nge nayo ngiye kugura amata sanga arimo hariya ndamubwira ko nari muzi ambwira Kaboko va muri ayo mazi arambwira ati mpabuja ntari ibingendi koga yarari hejo atarageramo hagati ndavuga ati vamo nabandi bitwa barasta nyine bahano iwacu bamutera amabuye ambwira va muri amazi udapfa utaduteza ibibazo aranga yari ananyweye turaje twambwira vamo nago amazi aho hamwe hareare nago uzikoga ari sunikiriza yegera imbere ngenza na matano mu rugo noneho ndi guteka igikoma nibwo bahise bambwira ati wa muntu birangiye aguye mu mazi arapfa hari mu kanya mu masaha 4 yere sinze saa 4 oya yagiye mu mazi saa 3:50 na mu kanya saa 4 nibwo batubwiye ati aguyemo rero ayisapfa yaratuye he yitwa nde twebwe tumuzi ku izina rya Kaboko ntago tuzanatuye ko abari hano ku muhanda wacu ngira umukarani yakoraga iki nta kazi yakoraga yasabirizaga afite nk'imyaka ingahe afite nk'imyaka 25 ni umusaza buriya ubwo urumva iyo myaka narakuze bose nk'abwo muturiye ruhurura Yusuf wa mbere uguyemo umwifuza iki cyamusaba iki twebwe ikintu twasaba leta ifite ubushobozi kuntu yabigenza yadufasha iki cyobo cya hano ikagisibanga ko kizamara abantu kereka tubonye ubutabazi irura cyo bakayubaka kuko hano tubamaze igihe kirekire pe ubu mwatwe tubamaze nk'imyaka 25 turi hano ariko kuva imvura atangiye kuva igasenya hariya niho twatangiye kubona impanuka za ruhurura ariko ubuyobozi budufashije bugatubakira ruhurura nta kindi kibazo tuhafitiye uyu se mwumvise ko yapfuye ati uyu nguyu ngewe nsanzwe munsi kuko akunda kwirirwa hano ku muhanda nari ndimo hano ndimo ndigikorera barangije barambwira Claudine uyu ni umwana wanjye arambwiye ati ma uziko wa mugabo ari muri mpazi ntambwiye ati mugabo ndati Kaboko ntambwiye ati buriya yasinze arimo arakaraba arangije nyuma y'umwanya asohoka avuye kugura amata guteka igikoma arambwiye ati wa mugabo birangiye aguye muri mpazi ngo kandi yahezemo ndambwiye buriya yapfuye ntakundi yimanyuye mu wenyine yarakinye umupira ngo afite n'isabuni abamuterebana bunye n'isabuni iruhande yari afite n'isabuni arimo aroga se ko mwita Kaboko afite ukuboko kumwe cyangwa iyo afite akaboko kamwe kakamuga gutya karimo dutoki tubiri twonyine akandi ni kazima Kaboko na rero muze twe tuvuye ninjugiye mono kumukora mu mazi ngezemo yari yahezemo twe tugatuvuye rugurireye twageze dusanga yaguyemo abatoje bawe ati ko umuntu yaguye mu mitambwira mugenzi wanje kuko nk'umuntu uzi koga nabwo ati nubone noze kivu ikivu ntuwanyoga nabwo akangiye mu tumukure tumukozeho nkifata umuntu numva yarangije ndakurangira gasozi mbwira abaturage tumukuremo wati mushyire ku ruhande tubanza kumushyira ku ruhande duhamagara abayobozi nsanze yapfuye nkanze ndukije umuntu numva yarangije mushyire hejuru mushyize hejuru ntima kumushyira hejuru mbonye yarangiye nkanze mupfa biranga mbona umuntu yarumye ntambuga ati reka mushyire ku ruhande baratuga ati mwe mwitonde turamukuramo abaturage bahageze n'abayobozi kuko namaze kumukuramo n'ubundi byarangiye mu mazi nk'umuntu uzi koga kuko n'umuntu twatuze kuko n'umuntu twasangiraga arasaba tunzwe no gusaba afite utuntu tujye gutya n'akanepfu kameze gutya karehara uburyo tujye umeze gutya hariho n'umuntu usaba ni umuntu twirwana hano wirwana ku mwanda sibye ko njya akenshi ahanini hano sintuye muri mudugudu ariko aba mu izinci harya n'ubu ni mu kare kagari aha ni muri Gitega Kigarama muri Kiragarama okay hanyuma hamaze kugoma abantu benshi nk'abangaho uzi muri ino minsi ni kimwe njyewe abantu nzi ni babiri uwo bita Manosisi yaguyemo nawe ni umuntu w'ikirema wari ufite 6 intoki 6 nazo
numuntu nawe ari umusabirizi nawe hano kuri 40 yahanga kwa mutwe niho yabaga yicaye yizinza saba ari umuntu rebe umurari wa kabiri uguye ariko iki kirombe ku batoje bahamenyere nta wasi hago cyaje no tutuntu twinkwera wenda tukatwana nkweye ukumva kugiye no kwiyamera kuko n'imyenda ari myinshi n'isomo nayo ifite ariya nukwangu ndi njyangwe mu nzoga yarafite n'imyenda n'inzoga n'izo zamwongosha kuko niko n'isabo nirahari hari ku ruhande ntabwo twamuzananye n'imyenda twamuzananye n'isabo nirahari inkweto byose birahari n'agapfukamunwa aragabite ku ruhande ke kari gahari twasanze yakuyemo urabona ukuntu dukaraba nk'idafite isuve umupira wamumanura ukawumanura ukawambarira aha nubwo yari yambaye nawe yambaye aka gapira aka kajezi agashyiramo ajyamo kwa kundi yakariro kaba kagufashe uhita usoma usoma kwa mbere twe twahageze dusanga umuntu tutamubona abandi bashumbya ngo umuntu ngo arimo wenda aririye ntigeze agira tubona umuntu twe twageze dushakisha tujyamo batwerekaga icyerekezo batwerekaga njya koga noze banyereka icyerekezo ahubwo ati wowe rebera hariya kuri kiriya kinogo kiri hariya cyamo nk'abakaba ngiye kumva numva nshakiye umuntu kuko byashobokaga ko niyo sanga akiri muzima byaba ngombwa ko nta mugenzi wawe twatujyanye ntabwo nari kumufata gutya njyenyine akiri muzima burya mu mazi ntabwo akuramo umuntu ngo bishoboke urazabura gutyo ukanaga imusozi ukajabura hejuru y'amazi agasa nk'uzamu ariko burya kurusha ingufu umugenzi wawe niwe uhita ugufasha tukaba twajyamo turi abantu babiri urakoze kimutera tumushyira hari yamanutse agiye koga kandi yari asanzwe yogera hano hepfo tuvomera noneho yari yananyweye ajya kogera hararwo njye nari ngiye kugura amata nsanga arimo hariya ndamubwira ko nari muzi ntabwo akaboko va muri ayo mazi arambwira ati mpabuja ntari ibingiye ndi koga yari ari hejuru atarageramo hagati ndavuga ati vamo n'abandi bitwa barasita nyine ba hano iwacu bamutera amabuye bamubwira va muri aya mazi udapfa utaduteza ibibazo aranga yari yananyweye turaje tubamubwira vamo ntabwo amazi aho hantu harehare ntabwo uzi koga arisunikiriza yegera imbere ngenzana amata hano mu rugo noneho ndi guteka igikoma nibwo bahise bamubwira ati wa muntu birangiye aguye mu mazi arapfa nari ndimo hano ndimo ndikorera barangije barambwira korodina uyu ni umwana wanjye arambwira ati ma uzi ko wa mugabo ari muri mazi ntabwo ati mugabo wundi ati kaboko ntabwo ati buriya yasinze arimo arakaraba arangije nyuma y'umwanya asohoka avuye kugura amata yo guteka igikoma arambwira ati wa mugabo birangiye aguye muri mazi ngo kandi yahezemo ndabwira buriya yapfuye nta kundi yimanyuyemo wenyine yari akenyeye umupira ngo afite n'isabune abamuterebana bunye n'isabune iruhande yari afite n'isabune arimo aroga twe tukaba tuvuye rugurereye tuhageze dusanga yaguyemo abaturage bawe bati ko umuntu yaguyemo mpita mbwira mugenzi wanjye kuko nk'umuntu uzi koga nabwo ati n'ubundi ntuzi ikivu ikivu ntuwanyoga nabwo ati kangiyemo tumukuremo tumukozeho nkifata umuntu numva yarangije ndakurangira agasuzi mbwira abaturage tumukuremo aho ati mushyire ku ruhande tubanza kumushyira ku ruhande duhamagara abayobozi nsanze yapfuye nkanze ndukije umuntu numva yarangije mushyire hejuru aho uyu nguyu kaboko yogeraga kandi yahasize imyambaro ye yari yakuyemo yoga isabune agapfukamunwa inkweto n'ibindi bigaragara kuri aya mazi nyuma baje kumukuramo bamushyira hejuru ari naho aba baturage bavuga ko ngo hakagombye kugira igikorwa ngo bitabaye ibyo abantu bazabashyiraho twebwe ikintu twasaba leta ifite ubushobozi ukuntu yabigenza yadufasha iki cyobo cya hano ikagisibanga ko kizamara abantu ubu nkatwe tubamaze nk'imyaka 25 turi hano ariko kuva imvura atangiye kuva igasenya hariya niho twatangiye kubona impanuka za ruhurura ariko ubuyobozi budufashije bukatubakira ruhurura nta kindi kibazo tuhafitiye hari abaturage benshi baje gushukamiriza ariko umurambo waje kujyanwa na polisi y'u Rwanda n'inzego zitandukanye ariko nka ribu nazo zari zihari zitangiye akazi kazo k'iperereza gusa ariko nanone mu bayobozi bari bahari nta n'umwemeye kutuvugisha yaba umuyobozi w'umudugudu ubwo polisi yatwerekaga ahagaze kugira ngo tuganire nawe yabonye itangazamakuru aranyonyomba uwo ku murenge kandi nawe wari uhari
nawe byaje kugenda uko kugeza ubwo abayobozi mu nzego z'ibanze bose muri aka gace banze kugira icyo batangaza kugira ngo twumve ingamba zihari zo kuba abantu bakunze kugwana kuri mazi ndetse bakanakasiga ubuzima. Mu masaha ya saa sita n'iminota 40 nibwo imodoka ya polisi imaze gushyira umurambo mu modoka ikaba iwujyanye kukorera isuzuma. Hagatari abaturage bo bakaba basigaranye icyifuzo cy'uko inzego zagombye kubatabara cyangwa se zikareba igikorwa kugira ngo iyi ruhurura ya mpazi ibe yakorwa, ndetse ibi bidendezi bavuga ko atari kimwe gusa ahubwo ugeranya bwo gubonye ibirenga bitatu ngo hakunda kugwamo abantu barebe uburyo bakongera kubaho nta mpungenge zo gupfira aha kuri mpazi. Mu murenge wa Gitega hafi ya mpazi gabanye umurenge wa Kimisagara ndetse n'uwa Gitega ni mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, nari Seresena wirusha amaboko BTN TV.